Ikiganiro Menya Iwacu muragisanga ahantu henshi hatandukanye ku mbuga za internet zivuga kandi zikanasakaza amakuru y'iwacu. Muragisanga kandi mu mashusho kuri YouTube. Banyamurenge twese duhaguruke dushigikire iterambere ry'iwacu. Twibuke ko amahanga ahahwa ariko itaturwa. Tuhaye ikaze inshuti bavandimwe mwese mukurikiye ikiganiro kigiye kubera kuri Menya Iwacu ijwi ry'imuhira. Uyu mugoroba twifuje kuganira n'umutumirwa twicaranye hangaha. So tubaye ikaze kandi nawe reka tumubahe abibwire hanyuma tuganire byinshi bitandukanye. Tubaye ikaze. Nitwa Pastor Nelson Mukiza, nkaba naravukiye mu Bibogobogo, ubu ntuye hano muri Canada. Urakoze cyane Pasiteri, ngira ngo umaze kwibwira abakurikira Menya Iwacu kuko nawe babwiye ko dufite umutumirwa, muramwumvise ni Pastor Nelson. Tugiye kuganira ibintu byinshi bitandukanye ariko byose biza gukubira mu ijambo ryo gushakira akarere k'iwacu ka Sud Kivu kubw'umwihariko amahoro. Tugiye kwibaza ngo ese niki cyokorwa, niki dusabwa kugira ngo amahoro aboneke, amahoro arambye ndetse n'iterambere. Byose nibyo tugiye kuganira cyane cyane kuko nivuze ni Sud Kivu ariko turibanda ku karere k'iwacu Murenge mu misozi miremire kuko turi ijwi ry'imuhira. So nicyo kiganiro mbaye ikaze cyane. Pastor, nkuko twabivuze twifuje kuganira namwe. Turashaka ngo tubwire ku bitekerezo byawe uko ubibona imyaka ibaye myinshi, karere k'iwacu gakomeje gusigara inyuma. Ese ubona niki cyokorwa kugira ngo uyu munsi kabashe kugira ngo noneho gatangire urugendo rwo kwiyubaka? Dukurikije amateka njeho hababwira data yishwe na Murere, bakugeza n'uyu munsi wa none intambara zo muri Kivu ntabwo zirashira. Ariko icyo ntekereza cyane nuko buri kibazo cyose gifite solution, hari igisubizo cyacu. Ariko ikibazo kikaba ese abantu baba barahagurukiye gushakisha igisubizo. Nkitiza amagambo Paul yandikiye Abakorinto, aravuga ngo bazasenge mu bwenge kandi basenge no mu mwuka. Numva aho niho hari igisubizo cy'ibintu byacu. Uravuze ngo bazosenge, igisubizo tugishakira mu gusenga. Yes, ndemezanya nawe, ariko mu by'ukuri iyo urebye gusenga nkeka ko ibyo bikunze gukorwa cyangwa bikunzwe kuvugwa no gukorwa ni ibintu bibiri bitandukanye. Ariko nkunze kumva ngo tuziyiriza dusenge, kandi abakomoka muri kariya karere cyane bizwi ko ngo ari abihaye Imana basenga cyane. So ukibaza se uyu munsi ntibarasenga kugira ngo bikorwe cyangwa se ntibarasubizwa? Nibaza ko wenda haba haburamo kimwe, kubera kuko muri ayo magambo nitije ya Paul yo kuvuga gusenga mu mwuka no mu bwenge, bishoboke wenda ko basenze mu mwuka ariko mu bwenge wenda bitarakorwa. So mu bwenge rero niho urashakisha, ntabwo usenga gusa ahubwo ukoresha n'ubwenge. Biravuga ngo musabe muzahabwa, mushake muzabona, mukomange ku rugi muzakingurirwa. So ntabwo wahagara ku ruhare rumwe gusa ngo wasenze nurangiza uvuge ngo ndategereje gusa igisubizo. Hariho uruhare rw'umuntu agomba gukora cyane. Urwo ruhare rero ni rwo nshaka ko abakurikiye Menya Iwacu barwumva, cyangwa se tugomba gushakira hamwe urwo ruhare rugomba gukorwa. Nuruhe? Urwo ruhare ntekereza n'abantu bafite vision, abantu bakorera igihugu bafite vision, bakavuga bati dukore plan iyi niyi, dushaka kuzagera kuri iki kintu mu myaka 30. So nono bateguza ibyo bintu uburyo bazabigeraho, ariko atari uguhubuka gusa ngo ejo intambara nivuka dusenge. Ni byiza gusenga, ntabwo ari bibi, ariko se uruhare rwo gukoresha ubwenge bwo rusigaye hehe? Ni iyihe plan abantu baba barateguje bakavuga bati iwacu turifuza ngo mu myaka 30 hazaba hameze gutya, hazaba hakoze gutya? So iyo uvuga ngo bagire vision, ni bandi
icyo ni kimwe. Icya kabiri ni ukuvuga ngo kugeza ubu ngubu abariho cyangwa se ibiri gukorwa byose nta vizi irimo. Ibiri gukorwa byose sinavuga ngo nta vizi irimo cyangwa se ngo mvuge ngo irimo, kubera kuko bahaguruka ntuzi ukuntu bahageze, abari mu myanya ntuzi ukuntu bayigezemo. Eske bari bafite vision? Icyo ni igisubizo batanga, cyangwa se ni kwa kundi umuntu ashakisha akazi akakabona. Iryo ni ibanga rikubiye hagati yabo n'Imana cyangwa se nabo bakoranye plan. So wavuze ngo igihugu gikeneye abafite vision. Abo ni bandi, abo nibo nshaka kugira ngo ubavuge noneho tuze kuganira tumenye ngo abo ni bandi bagomba kugira iyo vision yo gukiza kariya karere. Igihugu ni cyabande. Igihugu ntabwo ari ubutaka gusa, hariho resources humaines, hariho abantu. Bantu bakomoka muri ka gace nibo bakagombye kugira vision y'agace kabo, akarere bakomokamo, bakavuga ati twebwe turifuza ngo iwacu hagomba kuzamera gutya. Niba ari abakongomani bose muri rusange bamoko yose atandukanye bakicara hamwe bakavuga ati mu myaka 30 twararwanye bihagije, ariko turifuza mu myaka 30 ko tugera kuri iki. Ngira ngo murabyumva ko ni ikiganiro kiryoheye kumva kandi kirimo ibitekerezo byiza. So turakomeza tuganire na Nelson. Urumva ko ikibazo cyagarutse kivuga ngo n'abantu bakomoka muri ako karere. Donc harimo abanyamurenge, harimo abapfurero, harimo ababembe, harimo abanyitu, harimo abashi, harimo n'andi moko. Donc twese rero birasabwa ko tugira vision muri make nicyo yashatse kuvuga. Kongera nkibaza uyu munsi uganira n'abantu cyangwa twese uko turi hano, bamwe barakubwira ngo abantu bateye imbere. Dore ayo moko tuvuze ari mu bihugu bitandukanye ku isi, cyane cyane twibande ku banyamurenge nk'uko turi ijwi ry'imuhira ry'imurenge. Bakavuga ati dufite abantu mu bihugu bitandukanye kandi bateje imbere. Dufite ndetse no muri government dufite ingabo zifite imyanya ikomeye, dufite abayobozi bakomeye. Ukibaza se ni icyo twari dukeneye? Wowe niko ubona icyari gikeneye ari iki? Sinibaza ko kugera ku myanya ihanitse ari cyo cyari gikenewe. Igikenewe cyane kuruta byose ni amahoro na development y'uwacu. So ni byiza kugera kuri iyo myanya, ariko ikiruta byose nuko amahoro yabi wacu, nuko igihugu cyateza imbere nk'ibindi bihugu cyane. So ubi wacu tuvuga imurenge nta muhanda muzima uhari, nta mavuriro ahari, nta muriro, uyu muriro w'amashanyarazi uhari, nta mazi meza. Ese nkawe hano bibatera ipfunwe cyangwa ni ibintu bimenyerewe? Bikojeje isoni, nta gateka bitera iyo ubona igihugu cy'iwacu cyangwa se aho dukomoka, iyo usanga haracyari uko Imana yaharemye. Wibuke ko Imana igihe yashiraga Adamu muri Eden yamuhaye kuyihingira no kuyikorera, ayikorera neza cyane. So imurenge niho hakiri imisozi cyangwa se ubutaka bukimeze uko Imana yaburemye. Mana yake uruhare rwacu rwo kuhateza imbere no kuhahingira kwakora neza ni rukeya. Ni ruke cyane. None nka Freshman umuyoboye iri kanisa mukuriye, uruhare rwanyu mwebwe mu guteza imbere murenge ni uruhe? Uruhare rwacu nka Freshman, urumva iyo abantu bakaye biinstalla mu kindi gihugu baba bafite challenge zabo. So tubanza gutekereza cyane kwi-establishinga hano, ari nacyo cyane nshobora kuvuga ku bantu bari hanze, no kubasaba ngo mu gihe mwageze mu gihugu ntitugira ibitekerezo byo gusubirayo vuba, ahubwo tubanze twi-installe neza. Abaje mu gipolisi bacinjiremo, abaje mu gisirikare bacinjiremo, abakora amategeko bayige, systeme zose zina hangaha abantu bashobore kuziga. None nitumara kuba well established, tumaze
kwicara neza twamenye igihugu ubwiza bwaho twagize avantage zose noneho dutekereze ngo niki dushobora gukora dufite imbaraga zo guhindura. Donc tubanze abantu banze bicare babanze bige bamenye icyo bohindura nkuko ntidushaka gufata ngo ni nk'uko umuntu afata umupira ukawutera kundi akawutera ku wundi. Ndashaka ngo uze gutanga hagati y'abari muri government ubahe message icyo bokora na diaspora noneho nabo bahe message icyo bokora kugira ngo kariya karere gatera imbere. Nibaza ko abacu bari muri guverinoma dushobora kubita ko na ba elite na bari imbere bashobora kuzana vision none bafite na experience yuko bagize iminsi muri politique bashobora kuzana vision bakicarana n'abandi na diaspora nayo ikabahereza ibitekerezo bivanye nuko abari hanze babona ibintu so hagati aho bose bagashakira umuti hamwe. No kugira ngo bazicarane birasaba se ko aba dialogue birasaba kugira ngo bose bahurize hamwe bashaka uwo murongo ni ibintu bisaba ko bahurira hamwe bakaganira cyangwa urabibona ute? Nibaza ko abari muri guverinoma bafite uruhare runini bashobora kugenda bashakisha diaspora hiri bakaganira bakavuga ati imbogamizi duhura nazo nizi zituma tutagera ku byo twifuza kugeraho noneho bakanavuga n'ibyo bifuzaga kugeraho n'imbogamizi bahuye nazo noneho barangiza bagasaba ibitekerezo n'inkunga ya diaspora kugira ngo babashe kubafasha barebe icyo bageraho hamwe bose. So kano tuze kumanuka nko mu nzira y'ubumwe n'ubwiyunge ubu ngubu birebye uko iminsi y'icuma urwango ruri kwiyongera kandi bigasa nkaho ari nka system yahindutse nimba novuga ko ari abapolitisi bahinduye system cyangwa kugira ngo none intambara zose zagiye ziba hariya zise ko ari intambara z'amoko. None ubona ari iki cyokorwa hagati y'amoko yacu yose ko ubu ngubu usigaye umva ama audio yose ari y'urwango abiburwango n'iki cyokorwa hagati y'amoko kugira ngo bireke kuba urwango ahubwo bamenye ko ari ikibazo cya politike cyagenze nabi ariko bareke kubishyira ku bwoko bunubu. Hari icyo abongereza bakunze kwita ngo ni political mismanagement in mauvaise gestion ya politique. Ni ukuvuga ko abantu bakoresha ibintu politike bakayikoresha nabi aho kugira ngo yubake abantu ushaka gukora ikintu agakandira mu moko ayo moko mu myaka myinshi abantu bagirana gutubazo ariko bitageze ku rwego bigezeho ubu ngubu. So numva umuti waboneka n'ukwegeranya ayo moko tuyu muri Kivu abantu bakaganira hamwe bakumva ko ntabashobora kubaho batari kumwe n'abandi. Ntidushobora kuba muri Kivu tutari kumwe n'ababembe tutari kumwe n'abapfurero tutari kumwe n'abanyintu tutari kumwe n'ari amoko yandi yose nabo nta bushobozi bafite bwo kuzadukurayo burundu ntibashobora nabo kuba muri kiriya gihugu tutari kumwe. So dialogue rero zizana ku mahoro na reconciliation hagati y'amoko niwo muti ukomeye cyane w'igihugu. So hari igihe ngewe nshaka kwibaza ko abapasiteri cyangwa amakanisa ubu ngubu bafite abayoboke benshi ko nayo afite uruhare runini mu bumwe n'ubwiyunge. Rimwe na rimwe nkibaza hari ibiterane mutegura by'ayo moko duhuriye ku kibazo cyangwa ikibazo kimwe dufite hariya mukabiganiraho bikunze kubaho cyangwa nk'abapasiteri turabonana b'amoko atandukanye ariko cyane cyane ntitubyinjiramo indani tuba duhujijwe na event runaka ibindi ntitubyinjiramo cyane ariko habaye n'uburyo bushoboka byakabaye ngombwa ko nabyo abantu babiganiraho bakavuga ati reka niyo ibintu ari mu mwuka no mu mwuka naho abantu bashobora kuwushakira umuti twashobora gukoresha nabo bapasiteri ukavuga ati reka tuganire hejuru y'ibibazo bibera iwacu. Ariko cyane ikibazo nuko abantu bakunze gutandukanya iby'Imana na politike kandi bakenera kubakoresha mu buryo bubi bagasa kandi bakabakoresha babantu bakongera none se mu bumwe n'ubwiyunge cyane dutinde kuri iyo point. Mu bumwe n'ubwiyunge uyu munsi ninde nande baziyunga bigenze gute baziyunga ryari? Hakenewe abantu
aba initiateur abantu bafite vision yo kugera ku muti, so bagatangira, ni ikiganiro gitangira, mushobora gutangira muri batatu mugenda mukura, so mwegeranya amoko yose muyashira hamwe kugira ngo mubashe gushakira umuti hamwe. So tukomeje kuganira na pasiteri, ibiganiro ni birebire murabyumva, kandi nicyo tubereyeho kugira ngo tubaze badusubize. Nihagira nawe ikibazo cyose wo kwifuza wo twandikira kuri Menya Iwacu. Reka dutangiye neza, ni www.menyaiwacu.com. So tugikomeje, reka nongere maze ibindi bibazo bitandukanye. Uyu munsi ikanisa muyoboye, hari ibikorwa mwa mufite by'iterambere mu karere k'imisozi miremire? Ntabyo turatangira ariko turabyifuza. Ku giti cyawe ari ibikorwa ufiteyo? Ku giti cyanje urumva mfiteyo n'inka, mfiteyo n'ibindi nkora. So ngaho gira itanga message y'abantu bakomoka, yubabwira ati noneho ibi nibi birashoboka, dushobora gukorayo, bidasategereza ngo government cyangwa se batera nkunga, twebwe ubwacu twoshobora kwikorera. Ni nk'ibihe? Ndavuga ibintu bitatu dushobora gukora tudategereje kuri guverinoma. Icya mbere ni cyo cy'ubumwe n'ubwiyunge, dufite ubuzi bwo kuganira n'ayo moko. Si twe Abanyamurenge bonyine turi hanze, dufite Ababembe, dufite Abafurero, dufite Abanyindu bari hanze. So dushoboye kubegera tukaganira nabo neza, byatinda bikazaviramo umuti. Icya kabiri, dushoboye guteza imbere iwacu mu buryo bworoheje, mu buryo ubushobozi bwacu bungana. Ku rugero mvuze ku Banyamurenge, Umunyamurenge wese uri hanze ashoboye kubaka inzu iwacu Murenge, uwo muhana wagaragara ko ari umuhana uteje imbere. Icya gatatu, dushoboye kubaka amashuri, kuko amashuri y'iwacu aracyari amashuri abana bigira hasi ku dutebe bene twatundi twagikene bigaragara nabi, na materiyere zose abarimu bakeneye ntibazibona. So utwo tuntu dutoya diaspora ifite ubwo bushobozi bwo kubikora badategereje leta. Ngira ngo murabyumva ko hari ibintu abantu bashobora kwikorera, ibyo birumvikana. Utokora ashobora kubiterwa n'indi mpamvu ye, ariko kubaka inzu iwanyu, gufasha abana mukishyira hamwe mu kubaka ishuri rya primaire cyangwa se secondaire, ni ibintu bishoboka. Ubumwe n'ubwiyunge nabwo avuga, ngira ngo nimba ingabo z'igihugu zijya kucunga umutekano, abasivili nabo bagombye guca indi nzira yo kuvuga ngo reka dushaka abasaza, dushaka abasaza bo mu yandi moko, twicare tuganire, dushake ngo ese urubyiruko ni iki twarutoza kugira ngo bave mu zangano zikomeye. Ese Pastor Nelson, ujya wifuza ko cyangwa ujya utekereza kuba wotaha umunsi igihugu cyawe cyagize amahoro? Nibaza ko tugize amahoro, erego n'ubundi cyatuzanye none ukubera ko iwacu nta mahoro ahari, niyo atuma abantu bahunga bata igihugu. Ariko umunsi amahoro yagaruka, abasubirayo baba benshi, nibaza ko nanje nababamo, kandi n'ibi bihugu bigira imbeho, iwacu nta mbeho tugira. Tugikomeza kuganira pasiteri, ngira ngo amateka urayazi, n'abandi benshi bakurikira amateka usanga abantu bagiye bahindura ibihugu byabo, si ngombwa ngo wenda babe bafite umubare ntarengwa. ni ukugira icyo nakwitenda nk'umutwaro nk'uko ukurikiye bene Lumumba ubwiwe ibyo yakoze kugeza ubu ngubu nkeka ko si benshi kugeza ubu barabikora. Ese ubona ari iki cyokorwa kugira ngo ubu ngubu noneho natwe dore ko turi na benshi tube twateza kariya karere imbere, tunahagarike n'iriya mirwano burundu, amahoro agaruke? Nibaza ko ikibazo kinini dufite no kubura abantu bafite vision. Abantu wenda bari mu kuzamuka ku ntera atari ibintu bapanze, akaba ari nk'akazi umuntu asa naronse, ariko habonetse abantu bafite vision bakavuga bati mu myaka 30 turateganya kuzagera kuri ibi, so bakegera abantu bagasensibiliza. Niyo visionnaire yapfa ariko vision ntabwo ipfa. Uvuze neza cyane, nubwo visionnaire yapfa ariko
intego ntipfa. So ejo bundi ngira ngo muri iyi minsi ishize hari imirwano akunze kuba hariya muri ziriya nzira za Fizi za Mboko hirya. Eske wibaza ko hagombye gukoreshwa inzira ya gisirikare cyangwa hari indi nzira ishobora gukoreshwa kugira ngo icyambere ari abaturage bahari bafite ibibazo, ndetse turanatanga pole kuri abaturage batuye muri kariya karere ko bari mu bibazo by'inzara, bari mu bibazo bigize iminsi by'ibibazo bitandukanye, noneho hakiyongeraho biriya bibazo by'intambara. ubona buriya buryo bwagombye gukoreshwa ku bwawe? hari umugani mu Kinyamurenge bavuga ngo ni nyuma y'intoki ngo ni kure. Kuba turi muri Canada tukaza turonka ama message avuye muri Congo, biragora cyane kumenya ibintu byose uko imva n'imvano y'ibibazo uko byabaye. So ariko ubundi isasuriza aricyo kintu cya nyuma, ibiganiro byose byarananiranye, reconciliation zarananiranye, hakaza kuzaba imirwano nyuma. Dore ko karere kiwacu ari akarere keza karera gafite attraction zose umuntu yavuga. Ese ubu ngubu noneho tugiye mu bashoramari ku buryo kari akarere ko bana akarere keza muri tourisme kuko kujuje ibyangombwa byose bya tourisme. Niki wabwira abashoramari ndetse ubwira n'abaturage batuye muri kari akarere, ubahe message y'uburyo bwo kwakira abo bantu kugira ngo noneho duhindure image hari, kuko mu myaka nka 10 ishize imurenge hari hazwiho ko ari ahantu heza hari umutekano abantu beza, ariko ubu uganiriye n'umuntu aravuga ati hari asino wakandagira. Dore ko ejo bundi ryari umuntu twarimo tuganira ndi mu kazi, ndambwa nizagoye ikibanza cy'ubusa, arambwa ati ikibanza hari uzama ikibanza no hakandagirane. Ndagira ngo noneho watange message y'uburyo iriya image yo hinduka. Biragora kuvuga hejuru ya investment mu gihe abantu nta security bafite. Ubu abantu barahunga, abantu barara mu bihuru, amazu aratwikwa umunsi ku wundi. Biragora kugira ngo ubwire n'umuntu uri hanze unamubwira uti ngwino tujane iwacu akurikira ibihabera. Nibaza ko icyakagombye gushakishwa cya mbere ni amahoro. Amahoro mu baturanyi, amahoro ku bantu bose, abantu bakumva ko bashobora kubana mu mahoro. Bitabaye gutyo bizagora no kubwira umuntu wo hanze kugira ngo naze yinvestise muri Congo. Tukiri kuri iyo point, nkuko bigize iminsi bigaragara buri munsi cyangwa mu minsi mike ubona umuntu yapfuye bamuziza ko ari umunyamurenge bagatwika ibye, ndetse n'ibyabaye muri Tanzania ngira ngo mu meza ngaha hashize bafata umuryango bakawutwikira mu nzu. Noneho abantu bakibafite se iyo biza kuba ari nk'umunyakanada watwikiye muri iyo nzu byari kugenda bite? Abandi bakibafite se yaza kuba wenda ari dusupoza ari umufaransa cyangwa se umwongereza. Ese twebwe byabayeho n'iki cyagomba gukorwa, n'iki kigomba gukorwa kugira ngo biriya bikorwa by'ubunyamaswa bicike? Ubundi cyambere gishobora gukorwa habaye amahano nkayo ni justice, no kugira ngo abakoze ibintu bidashoboka bashikirizwe ubutabera, bacibwe imanza zikurikiranye n'ubutabera. None se mu gihe igihugu kidafite twavuga ko ubutabera bujegajega nkuko twavuga ko budahari burahari, ariko se wenda hoba hari intege nkeya nk'abantu babagiriye icyo kibazo cyangwa se urwo rugomo, niye message wobaha? Icyo nababwira no kwihangana. Dawudi yaravuze ngo aruburira amaso ye ku misozi ashakisha gutabarwaho ushobora kuva, asanga ngo gutabarwa kwe kuva ku Mana yari mu ijuru n'isi. Rero mu kibazo nka kiriya tudashobora kubonera umuti bunyine, abarengana turababwira ngo Imana iracariho ifite uburyo bwo kuzabatabara. Abari mu nzego za leta nabo turababwira ngo iki si cyo gihe cyo guceceka, ibintu bihe bigenda nabi, abantu bahe bicwa, amazaha yatwikwa, akarengane kaba ku munsi ku wundi. Ntacyo bimaze kugira imyanya ihanitse mu gihe abo wakagombye kuvugira batotezwa umunsi ku wundi. So nshuti bavandimwe, ngira ngo tugeze ku mwanzuro w'iki kiganiro. Turagira ngo tubaho umutumirwa wacu atange ijambo rya nyuma wenda yo bayifuza kubagezaho, hanyuma twanzure.
pasiteri igira ngo twaganire byinshi ngo akaryoshye ntigahora mu itama. Turangiza wenda hari ijambo ry'umwihariko woha abakomoka muri kariya karere ndetse no muri Kongo by'umwihariko no mu bwoko bw'Abanyamurenge, kugira ngo wenda hari message ya nyuma wabaha. Ndahera kuri diaspora ariyo mbwira cyane. Diaspora ifite guhindura ibintu bimwe badategereje kuri leta. Ku rugero bafite ubushobozi umuntu wese uri muri diaspora kubaka inzu iwabo. Iyo niyo development ya mbere itangira, abantu bakava muri nyakatsi. Diaspora ifite ubushobozi bwo kubaka amashuri, abana baririya bakiga neza. So diaspora ifite uburyo bwo kubaka na za klinike kuko bidahenze kubikora hariya. Nkaba nsaba diaspora guhagurukira hamwe kuvuga utoke nta kindi dushobora gukora, turakora participation yacu duteze iwacu imbere. Icyongeyeho begera abanyamahanga, ababembe, abanyindu, abapfurero, abashi, bicarane batangire bashake umuti w'ibibazo bya hariya iwacu kugira ngo tuzabane nabo tufite amahoro. Ntibashobora kubaho tutariho, ntidushobora kubaho batariho. Ntabazamara abandi, ntibazatwica ngo batumare, natwe ntituzahora twidefanda gusa ngo ibo ngo basigare. Rero nkavuga ngo igihari no gushakisha amahoro atavuye mu masasu, amahoro ava mu biganiro. Nkongera kandi nkabwira abantu babaye victim ko bagomba gukomera, bihangane. Iyo umuntu ahuye n'ikibazo bene ico utumbira kuwiteka gusa. Nkabwira abantu bari mu nzego za leta, ntimuceceke ngo mubone ibintu biba ngo utekereze gusa ngo kubera ko kuri ahantu heza bazarangiza bene wanyu nawe bakugeraho. Ntabwo bashobora kukurandura imizi ngo utegereze ngo uracyari igiti gihagaze. Rero nkababwira ngo muhaguruke mukorera igihugu, abasenga musenge, abafite opportunity yo kuvuga mu nzego za leta. Iki nico gihe cyo kuvugira igihugu. Dukeneye amahoro, ntidukeneye imisadi ivuye hanze. Dukeneye amahoro mu gihugu kugira ngo abantu bagire amahoro. Nkaba ndangirije ku ijambo nsabira umugisha igihugu cyacu. Imana yakiduhaye yari igifitiye imigambi myiza, na n'ubu y'Imana ntabwo irahinduka. Ndasabira umuntu wese uri muri kariya gace kugira amahoro. Ndasabira umuntu wese ufite umugambi wo kurwana kurambika intwaro hasi, bicare baganire, biyubake, bakore reconciliation. Nkaba mbasabiye umugisha mu izina rya Yesu. Urakoze cyane Pastor Nelson kuba wemeye ko tuganira nawe. Ngira ngo ibyinshi byumvikanye, igisigaye ni buri muntu icyo ashoboye. Si umwanya wo gutanaho imfane, si umwanya w'ishyari, si umwanya wo kureba ngo nyana ko atakoze kiriya, ahubwo buri wese icyo ashoboye mu bushobozi bwe. Mureke twese duhaguruke dushaka uburyo twogira igihugu cyiza, gisa neza, gitekanye, twubaka iwacu, twubaka amazu, twubake ibikorwa byose bya kijyambere. Ngira ngo akaryoshye ntigahora mu itama. Reka turangize tubashimira. Ujye ushaka gukurikira ibiganiro byacu, hari inzira nyinshi wokurikira. Hari wazi3akadomenyiwacu.com. Ushobora no kujya kuri YouTube ukatubona, ushizeho menyiwacu ushobora guhita utubona. Hasigaye abagejeje ikiganiro kuri kamera hariho Muhizi na Roy kuri microphone. Turabashimiye kandi twishimira ko abenshi mukunze kuduhamagara mutubwira ko ibiganiro byacu mubikurikira kandi bashimisha. Bye, amahoro y'Imana bane namwe. Murakoze.